Ikinyamakuru Ogera TV kibagezaho inkuru zitandukanye ziba zicicikana ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino ari hagati mu gihugu cyacu ndetse no hanze yacu. Ikinyamakuru Ogera TV ni inkuru y'incamugongo yababaje abanyarwanda benshi cyane ku mvura yaguye imaze iminsi ngwa aho mu karere ka Ngoma umurenge wa Jarama inkuba yishe ikubise abantu 15, abantu 9 bahise bahasiga ubuzima cyangwa se bahise bahasiga ubuzima mu karere ka Ngoma. Rero ubwo ikinyamakuru Ogera TV cyari kihagaze muri uyu murenge wa Jarama tuganira n'ababuze ababo batubwiye ko ubwo bari bagiye kwahira ubwatsi, abandi baparitse amato bagiye hirya no hino, imvura ko yaje kugwa, imvura imaze kugwa baraza bugama muri iki kizu mureba, bamaze kugama babona imirabyo irakubise, ubwo inkuba irakubita nibwo yakubise yararika aba bantu 15, 9 bahita bahasiga ubuzima. Abantu 9 bapfuye harimo abagabo 6 ndetse n'abagore 2, harimo n'umukobwa umwe. Aba bantu bakaba barahise 9 bahasiga ubuzima, abasigaye barokotse bakaba bari gukurikiranwa mu bitaro bya Kibungo aho bari gukurikiranirwa. Abangaba umubona harimo n'abarokotse bagiye bashya ikirenge, harimo uwahiye ikirenge, hakabamo n'uyu mugabo uri gutanga ubuhamya cyangwa se ari kuvuga uko byamugendekeye. We akaba yarasohotse muri iki kizu mureba inkuba yakubise, asohokamo aca hejuru y'abapfuye, ari nawe uri gutanga ubutumwa cyangwa se imbuzi yuko iyi nkuba yaba yarabakubise. Ikinyamakuru Ogera TV ubwo cyabazaga abaturage baho niba koko iyi nkuba zari zisanzwe zihakoranira, batubwiye yuko ari ubwa mbere babibonye muri aka karere ka Ngoma ndetse muri uyu murenge wa Jarama. Ati ibi bintu ntibyari bisanzwe, ati abenshi bavuga ko inkuba ziba zatumwe cyangwa se ari intumwa, atarike ibingibi byo ntabwo turi bubyumve kimwe. Tubabajije byinshi kuri iyi nkuru y'ukuntu inkuba yaba yakubise abantu ahangaha mu karere ka Ngoma aho bita Ikibungo, ati tubabaza niba koko iyi nkuba yaba ari intumano, batubwiye ko ari ibiza. Igihe kinini Minema ihora ibuza abantu kuba bagenda mu mvura cyangwa se bakaba bakugama munsi y'ibiti, ndetse ugasanga abantu benshi babirenza ingohe, ariko sibyo byabaye kuri aba bagabo, aba bantu baba bitabye Imana. Ubwo mubibona mukareba iki kizu nicyo bari bugamyeho, abantu benshi bakibaza impamvu iyi nkuba yaba yakoraniye muri iki kizu bikayobera. Kenshi cyane Minema ibuza abantu cyane abafite amatelefone kuba wakugama munsi y'igiti cyangwa se naho wugamye mu mvura ukaba wakoresha telefone, ari nabyo bishobora kuba byaba byateye iri kubita ry'inkuba. Ubwo abatabazi cyangwa se ubutabazi bwahageraga butwara imirambo ndetse abandi bajyanwa mu bitaro kugira ngo basuzumwe cyangwa se bakurikiranwe, tukaba tutari twamenya icyo polisi yaba yatangaje cyaba cyateye iyi nkuba gukubita aba bantu, cyangwa se icyo Minema yaza gutangaza muri iyi nkuru, tukaba tuzabibagezaho ubutaha. Ubwo ikinyamakuru Ogera TV cyasangaga abantu bari kubivuga bitandukanye, bavugaga yuko nyine baturutse mu rugo nk'uko bisanzwe. Murabona neza ko haparitse amato bagiye kwahira ubwatsi. Ati twagiye kwahira ubwatsi nk'uko bisanzwe duparika amato ndetse tugatatana kugira ngo umwe abone ubwatsi n'undi abone ubwatsi, dore ko tutagomba kwahirira hamwe. Ati twaje kwahira bisanzwe nyine, tunaganira bisanzwe, twese twamanutse turi bazima nta n'umwe urwaye. Atari ko tumaze kwahira cyangwa se tugerageza kugira ngo tubone ubwatsi dushyira amatungo, twatunguwe no kubona imvura nyinshi ikubye imaze gukuba. Twese twahuriye muri iki kizu nk'uko twari dusanzwe tugihuriramo, twese turaza turugama. Ati imirabyo myinshi yakomeje irakubita, ntitwabyitaho kuko twamvaga ko ari ibisanzwe nk'uko imvura igwa bisanzwe. Twatunguwe no kubona inkuba itutwikiyeho iki kizu mubona,
uyu ni umuzamu warariraga ahangaha ndetse wavugaga ko ari nawe waciye hejuru y'imirambo akaza agahita ko anatabariza abapfuye ndetse n'abakomeretse. Hakabamo n'umwe wahiye ikirenge, inkuba yakubise imutwika ikirenge, abandi bakaba abagiye babara cyane cyangwa se bakomereka cyane, akaba aribo barwariye mu bitaro by'Ikibungo ariho bari gukurikiranwa, ariko abandi 9 bahise bahasiga ubuzima nk'uko twabibabwiye haruguru. Abagabo 6 bahasize ubuzima, abagore 2 ndetse n'umukobwa 1. Mu butumwa twabajije umuyobozi w'umurenge wa Jarama yatubwiye yuko nawe ibingibi yabibonye koko, yemeza iyi nkuba yakoze cyangwa se yemeza iby'aba bantu bitabye Imana, yemeza n'ibyaba bari mu bitaro ndetse yemeza n'ibya abakomeretse. Ubwo twabazaga umuyobozi wa Jarama icyo agiye gushishikariza abaturage bo mu murenge wa Jarama ho mu karere ka Ngoma, uyu muyobozi yavuze yuko agomba kubashishikariza kuba batajya bugama ahabonetse hose, cyangwa se ngo niba banugamye babe bakoresha amatelefone dore ko minema ibibuza. Ashishikariza abaturage kuba batakugama munsi y'ibiti cyangwa se ngo be bagenda mu mvura, mu mivo ndetse n'ahandi. Ati nihanganishije ababuze ababo bakomeze kwihangana, ati kandi n'abapfuye bagire iruhuko ridashira. Ubwo ikinyamakuru Ogera TV cyakomezaga kizenguruka ahabereye ibi byago, abaturage benshi bari bifashe mapfubyi ndetse ubona ko bagize agahinda kababo, ariko nyine ikinyamakuru Ogera TV kigomeza kwihanganisha ababuze ababo ndetse n'abafite ababo mu bitaro. Ikinyamakuru Ogera TV kikaba gishishikariza abanyarwanda kwirinda kugama munsi y'ibiti nk'uko uyu muyobozi yabitangaje, ndetse kibashishikariza kuba utafata telefone ngo ube wavugira mu mvura cyangwa se ube wafungura ijyanye n'ibyuma mu gihe udafite umurindankuba, dore ko ibi byuma nabyo bikurura inkuba, cyangwa se waba uri kumva imvura irimo inkuba ukaba wazimya ibyo byuma ndetse ukirinda no kuvugira kuri telefone, dore ko ibi byuma ari byo bikurura inkuba akenshi. Ikinyamakuru Ogera TV rero ubwo cyari kiri muri aka gace cyakomeje kubaza byinshi kuri iyi nkuru, ari nabwo ahangaha mubona kuri iki kizu cyaba cyaguyemo aba bantu hari harimo abari kuduha uko byabagendekeye nk'uko mugenda mwumva ubutumwa bw'aba bagabo. Mu karere ka Ngoma, umuyobozi w'akarere ka Ngoma ubwo twakubukaga ahangaha yari atarahagera, dore ko n'ikinyamakuru Ogera TV ubwo cyavaga muri uyu murenge wa Jarama cyari kitaramenya icyaba cyateye kugira ngo iyi nkuba ibe yaba yivuganye abantu bangana gutya. Niba ari telefone nk'uko minema ibitubuza ntabwo turabimenya nk'uko twabibabwiye haruguru. Mu gihe tuzamenyera icyaba cyateye kuba iyi nkuba yararitse aba bantu tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha. Minema ikaba ishishikariza abanyarwanda bose ndetse n'abanyarwandakazi muri rusange kwitwararika ndetse no kuzirika ibisenge by'amazu ndetse no guca imirwanyasuri cyangwa se imigenderano kugira ngo imivu ikomeze igende, ariko inabarinda kuba mwavugira kuri telefone mu gihe imvura iri kugwa cyangwa se mwumva inkuba ziri gukubita ndetse n'imirabyo. Ikabifuriza ko mwatangira umwaka mushya muhire wa 2026 ndetse mukawusoza neza mwirinda ibiza ndetse mwirinda izi nkuba ziri kwica abantu bya hato na hato. Wakumva ibyuma ubifunguye imvura iri kugwa ugahita ubifunga, ndetse mukarinda abana kugenda mu mivo ndetse n'abakuru kuba wabona ikintu gitakaye mu mivu nako mu mugenderano cyangwa se mu ruhavu ukagikurikira ukaba wakireka kugira ngo utahasiga ubuzima. Iryo akaba ariho itangazo minema ihora itangaza buri gihe, ariko abanyarwanda bakabirenza ingohe. Mu karere ka Ngoma ubwo twari turi muri uyu murenge wa Jarama muri aka karere ka Ngoma, abaturage
nyine bari bifashe impungenge biteguye kujya gushyingura aba bantu 9 barimo abagabo 6 nk'uko twabibabwiye ndetse n'abagore 2 harimo n'umukobwa umwe. Abakomeretse bo bamwe bari batangiye kugera mu rugo ndetse dore ko hari n'abari batajyanywe kwa muganga bari bakiri mu rugo, ari nabo baduhaga ubu buhamya batwereka iki kizu cyaba cyabereyemo aya marorerwa, inkuba yaba yivuganiyemo abantu. Banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, mukaba musabwa kwirinda ibiza ndetse no kwirinda impanuka ziturutse ku byuma cyangwa se telefone, gufunga ibyuma mu gihe imvura iri kugwa, kwirinda kuvugira kuri telefone mu gihe imvura iri kugwa, kwirinda kuba wagenda mu mvura uvugira kuri telefone, no kurinda abana kuba bava ku mashuri bakagenda banyura mu kiziba cyangwa se mu mazi, kwirinda ndetse mukazirika ibisenge by'amazu. Minema ikagira iti ibi ngibi bizatuma ubuzima bwanyu bugenda neza ndetse bitume ubuzima n'inkuba ibura ibyo ikubita, dore ko inkuba ikomerekana n'amatelefone ndetse igakurikirana n'ibi byuma biba biri kuvuga, ati wanasanga ari nacyo cyaba cyabaye kuri aba bantu bo mu karere ka Ngoma muri uyu murenge wa Jabana, bikaba byatumye bahitanwa n'iyi nkuba. Murakoze, igihe tuzamenyera icyishe inyuma mu kwica aba bantu 9 muri aka karere ka Ngoma mu murenge wa Jarama, tukaba tuzabibagezaho mu makuru yacu ataha.